narahunze abantu batugirira nabi batwica batuziza uko twaremwe uko twisanze mbese muri make. Muri makeya icyo nicyo kintu cyatumye muhunga? Nicyo kintu nyamukuru cyatumye duhunga kuko ntago twari dushoboye gukomeza kuba muri iryo totezwa, duhitamo kuhava. Meze mute? Nizere ko mumeze neza mu gihe muri yagiye atandukanye. Ni Kiss One muri kumwe nanjye hano mu kiganiro, mfite umutumirwa. Meze ute? Meze neza. Witwa nde? Innocente. Kwa? Innocente. Ubusanzwe ukora iki? Ubusanzwe ndi umuririmbyi. Uri umuririmbyi? Ukunda kuririmba izi ndirimbo? Indirimbo za gakondo. Gakondo? Yego. Ni icyatumye se ujya mu ndirimbo za gakondo? Bikora ahantu ndi, ubuzima ndimo nshaka gukumbuza abantu iwacu n'iwabo. Gakondo uririmba ni inkongomani cyangwa ni Nyarwanda? Ni inkongomani. Inkongomani. Uri umukongomani kazi? Umukongomani. Uvuga Ikinyarwanda cyuzuye se? Ni umukongomani ari kuvuga ururimi rw'Ikinyarwanda. Uri umukongomani uvuga ururimi rw'Ikinyarwanda? Yego. Umaze igihe kingana iki uhunze? Maze imyaka 2. Imyaka 2 mu buhungiro. Bishobora kuba byoroshye cyangwa se bitoroshye kuba watubwira inzira cyangwa se urugendo wagize rwo guhunga ukisanga ugeze mu Rwanda? Ntago byoroshye. Twagiye duca mu nzira zitandukanye, tugahura n'ibintu bitandukanye, bibi byiza. Kubw'amahirwe twisanga tugeze mu Rwanda. Niba atari ibanga se wahunze ufite imyaka ingahe? Imyaka yanjye mu myaka wahunze ufite ingahe mbese? Nahunze mfite imyaka 23. 23. Wari ufite ababyeyi? Ndabafite bose. Yego. Muhunga se uhuye n'umuntu akubaza ngo mbese wahunze iki? Ni cyo gisobanuro wamuha cy'ikintu wahunze izina? Igisobanuro ntago cyabura. Kuko umuntu iyo ahunze ntagahunga adafite ikimwirukaho. Narahunze abantu batugirira nabi batwica batuziza uko twaremwe uko twisanze mbese muri make. Muri makeya icyo nicyo kintu cyatumye muhunga? Nicyo kintu nyamukuru cyatumye duhunga kuko ntago twari dushoboye gukomeza kuba muri iryo totezwa, duhitamo kuhava. Tukiri aho ngaho, hari urubyiruko ruri muri level yawe cyangwa se mungana cyangwa se aburuta gatoya batazi ikintu cyatumye bahunga, na n'isaha batazi igitumye bari mu nkambi cyangwa se bari mu Rwanda kandi bitwa abakongomani? Yego, harabavukiye mu Rwanda bahamaze igihe kinini bahabyariwe, sibyo? Yego. Ariko bataramenya impamvu nyamukuru, batazi impamvu bicaye hano mu gihugu cy'u Rwanda. Abo ngabo nihe nama wabagira cyangwa se byaba biterwa n'iki cyangwa se byatewe n'iki kugira ngo babe batazi impamvu bahunze? Mbonaga ikibazo ntago cyaba kiri ku bana. Abo bana birashoboka ko baba baravukiye mu nkambi, yego, ariko ntago ari wowe wakagombye kwishakishiriza amateka ngo amenye ikintu gituma ari mu nkambi. Urumva ntago twarenganya abana cyane, ariko nanone iyo umuntu akuze akisanga ahantu mu buzima butari bwiza wenda cyangwa se butoroshye, tuvuge gutyo, ari umuntu uzi ubwenge, we niko nabivuga, ashobora no kwegera umubyeyi akamubaza ati ese kuki turi aha ngaha? Umubyeyi akamusobanurira akamubwira impamvu bari aho ngaho.
dutangira tubwiye ko uri umuhanzi w'indirimbo za gakondo. Sinzi nimba uririmba mu Kiswahili cyangwa se uririmba mu Kinyarwanda. Ndirimba mu Kinyarwanda. Uririmba mu Kinyarwanda. Mu ndirimbo se uririmba cyangwa se mu bihangano byawe ukora, bimaze kugera hehe? Ese hanze babyumva gute? Ese wowe wiyumva gute mu bihangano byawe? Babyakira gute hanze? Kubera ko ntarabimaramo igihe, ntabwo ndabimaramo igihe, bitangiye vuba aho ngereye mu nkambi, ntabwo byaba bimaze kugera kure cyane, ariko uko ngenda mbibona umunsi ku wundi babyakira neza. Ababyumva bagerageza kubyumva, babyakira neza kandi bakabyishimira. Twagusaba yuko mu ndirimbo zawe ufite, hari indirimbo ukunda, hari indirimbo yakunzwe, mbese hari indirimbo yaturendenze abantu bumvisha bagakunda, cyangwa se nawe hanze ukumva ni indirimbo ukunze cyane, wabasha kudusangiza nk'iyo ndirimbo kugira ngo n'abadukurikiye bumve ijwi, bumve message iri mu magambo y'indirimbo za gakondo ukora? Yego, irahari. Reka tuguhe umwanya. Simfite amagambo yasobanura urukundo mbakunda, mwamfura mwe, ubwitange mwagize bwo kubohora igihugu cyacu, ntare zasarambwe turabibashimiye, n'ukuri muri ntwari. Kongo yacu uri nziza cyane, Kongo yacu turagukunda, Kongo yacu tuzaguharanira, umwanzi aribeshya ntazayitunyaga. Icyo muharanira ni kimwe gusa, kugarura amahoro mu gihugu cyacu no gucyura abacu baheze ishyanga, maze bakagaruka kuri gakondo. Kongo yacu uri nziza cyane, Kongo yacu turagukunda, Kongo yacu tuzaguharanira, umwanzi aribeshya ntazayitunyaga. Bana b'iwacu nimuhumure, Kongo yacu n'ukuri ifite intwari, mureke dusenyere umugozi umwe twese, ivangura ry'amoko turyirengagize, igihugu cyacu tucyubake bushya. Kongo yacu uri nziza cyane, Kongo yacu turagukunda, Kongo yacu tuzaguharanira, umwanzi aribeshya ntazayitunyaga. Urakoze cyane. Indirimbo nziza cyane, ifite amagambo, ifite message, wayumva wese uzi kimwirukansa harimo message. Iyi ndirimbo wayihanze uri mu bihe bimeze gute? Wihangane nkubaze ndi umunyamakuru. Ntabwo navuga ko nari ndi mu bihe bibi, ariko akenshi ubuzima umuntu ababayemo hari igihe bugenda bumwigisha ibintu bitandukanye, bugatuma akora ibintu bitandukanye byiza cyangwa ibibi. Tuvuge ko wenda shobora kuba ari emosiyo z'uko nari ndi kwiyumva icyo gihe, bikaba ngombwa ko nandika indirimbo nk'iyi ngiyi, ariko nta bihe bibi nari ndimo, byanjemo numva nshaka kuririmba. Hari amagambo uvuzemo, uvuze ngo Kongo yacu, n'ijambo uvuze ngo ntago wenda nafashe indirimbo waririmbye ariko uvuga ngo uwo mwanzi arabeshya ntago azayitunyaga, sibyo? Muzayisubirana, okay? Wumva utekereza gute ko wasubizwa muri Kongo? Ese wumva wakwakira gute kwisanga wongeye kwibona hakurya y'umupaka w'u Rwanda? Ese wumva ari ibintu bigushimishije cyangwa wumva kubw'impamvu
kubw'impumu ufite muri wowe umva kujyayo ubu none bitakunda? bikunze ikintu kiba kihabura cy'ingenzi ni umutekano ugarutse, hakaba umutekano usesuye, atekereza ntaho utakwifuza gusubirayo mu bantu bavuyeyo. niyo mpamvu nanjye numva isaha iyo ari yo yose hatekanye nataha ngasubira iwacu. Isaha yose hatekanye wataha ugasubira iwacu. Iki kumbe muri Kongo mbese? Icyo nkumbuye ko ari byinshi. Ikintu cy'ingenzi ukumbe muri Kongo cyane cyane? Byonyine kugera iwanyu, ahantu hitwa iwanyu hahora ari iwanyu. Byonyine niyo uhageze nubwo waba utahamaze igihe ariko ukahagera ukahakandagira, ukabona ko ukandagiye ku butaka bw'iwanyu, ugahumeka umwuka waho, byonyine wumva uruhutse umeze neza. Nkumbuye byinshi, kuhagera nkongera nkahareba, nkongera nkahaba, byanshimisha cyane. Ese ari amahanga ari na gakondo, ni iki ubona urubyiruko ruha agaciro cyane, ndetse no ku ruhande rwawe ni iki uha agaciro cyane? Abantu dufata ibintu mu buryo butandukanye, buri wese aba afite impamvu ze. Umwe ashobora gutekereza akavuga ati aha niho mpa agaciro, ariko mu bigaragara muri ibi bihe turimo urubyiruko ruha agaciro amahanga cyane kuruta iwabo. Ariko ku giti cyanjye ntabwo amahanga ndutira iwacu. Amahanga yaruta iwanyu. Yangira ngo turimo tugana ku musozo wa kino kiganiro, bagira ngo usabe ugire nka message watambutsa ku rubyiruko rutari rwamenya agaciro cyangwa se akamaro ka gakondo cyangwa se kavukire, sibyo aho dukomoka. Ndagira ngo ugire message ubaha, ndetse n'abamaze kugera muri ayo mahanga ugire message ubagenera. Icyo nabwira urubyiruko rurikira ahangaha muri Afurika cyangwa se abageze muri ayo mahanga, kujyayo ni byiza, yego buri wese ajyayo afite impamvu zitandukanye, bajyayo bagiye guhahirayo, ariko icyo nabwira urubyiruko, ntabwo amahanga aruta iwabo w'umuntu, ntabwo amahanga aruta gakondo y'umuntu aho yavukiye akahakurira. Icyo nabashishikariza kujya begera ababyeyi, abantu bakuru, bakaba inshuti n'abantu bakuru, bakajya babaganiriza, bakabasaba kubigisha amateka, nabo bakamenya bakamenya histoire y'iwabo kuri gakondo, bakamenya ahantu ababyeyi babo bavuye, bakuru babo bavuye, bakamenya n'aho bageze ubu ngubu. Kandi bajya banavuga ngo utazi yava ntabwo abazi n'iyajya. Niyo mpamvu tugomba kujya duha agaciro ahahise hacu, ariko tunaharanira kugira ejo heza, tukagira icyerekezo cy'aho turi kujya, ariko nanone ntibidutere kwirengagiza hahandi twavuye. Yego, urakoze cyane. Turagushimiye, ufite amagambo meza, ufite message nziza, indirimbo nziza. Imana igukomereze amaboko. Urakoze cyane. Nizere ko mwese mwanyuzwe kandi mwumvishe message zatambutse, mwumvishe ubuhamya mo gakeya